Brenda, teacher, tukaba tuhageze neza cyane. Hey, Brenda arahaguteguye kano gafilimi bakise ngo iki? Charge. Bakweka ahangaha sasa na kakantu kagomba gucaginga kugira ngo bakabona neza cyane. Sasa bakweka ahangaha kumva ngo umuriro usigaranyemo rimwe. Sasa ngo musaza arimo agenda papara, arimo agenda pangapanga. Narakubwiye, bamupanze ntibajya babura. Ni nkanjye niwambona uzabona nyina mpuza akabano na kariya nk'uri mu ndege. Nkana kuri aka na kariya. Sasa bakweka musaza nuko yaciyeho aho atuye naho naho. Sasa ahangaha umusaza nta mfunguzo afite. Barakwereka aho anyura ni ukwiseseka, kamera ni ukujijisha. Sasa ahangaha tayari ikarita akoze aho ngaho atega. Hey, ni mapanze. Sasa ahangaha umusaza yaje hano gake gake, yaje hano gake gake. Ageze ahangaha agiye kubona ahangaha kumbe hari batiri, hari batiri. We ntugende ariko. Sasa ahangaha irobo, irobo. Ahangaha ikizabuduha, ikizabuduha. Sasa ahangaha ugiye kwifunga, sasa yari yateze. Barakwereka ahangaha amarobo, amarobo akora akazi. Ahangaha amarobo akora akazi, amarobo akora akazi. Barakwereka sasa umusaza ahangaha akuyeho tayari ateye ahangaha irobo irarasa, ariko sinzi umusaza irobo yategeye kurasa aho ritabona, yategeye kurasa aho ritabona. Afata ikirangarezi, afata ikirangarezi. Sasa umusaza yaraje ingumi acanga ahangaha ikirangarezi. Ahangaha irobo ntiwajyamo, ntiwajyamo. Tayari shyiramo umusaza, sinzi. Sasa bakwereka urajya he? Irubanga rifite amaboko atatu. Ngiye gukora ahangaha, kumva ahangaha ukuboko kwahezemo. Niba kwahezemo ndakuraho n'ukundi nsigarana abiri. Sasa ahangaha urajya he? Urajya, urajya he? Urajya he? Sasa ahangaha agiye afata akaboko ahangaha, akaboko irobo afite ryaragaciye. Sasa sinzi, sasa amaze bimurangiyeho. Sasa ikirangarezi niba ari gasuku. Sasa ahangaha yafa ngaha, robo ryafashe gasuku. Umusaza yaje aritobora, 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 aritobora. Ahangaha yagiye arashiririza, tayari byarazimye. Hey, ibi ngibi nibyo tekinoloji izana. Reba sasa umusaza batiri yiwe aracyayifite neza cyane. Sasa umusaza yaciyeho, yaciyeho. Arakwereka aho yakavuye. Dore ngiyo polisi, dore ngiyo polisi. Muragenda ijyayo, nawe yavuyeyo. Hey. Sasa barakubwira ngo Marubari yagiye yafashe itisi, agiye atkontora ibintu byose. Ba rubanda nyamwinshi nta kintu bari basigaye bafite. Barakwereka nk'umusaza kumbe yibera wenyine ahangaha n'akarobo, akarobo ahangaha gashyiriyemo batiri avuye kwiba. Nta mikino. Sasa disi robo yongera akanguka, robo karamurebye. Barakwereka ngo umusaza uba wenyine, buriya kwibana wenyine ushobora, uzi ko depression yica. Sasa ahangaha sasa akarobo babanaga kamumaraga irungu, yavuye kukibira batiri. Sasa bakwereka ahangaha rimwe bari bahise ngo iki? Bari bahise Charge. Yewe wumva nitwa VJ Teacher. Ahangaha barakwereka uburyo filime yagiye itegurwa neza cyane. Njye ngenda mbatamo n'utuntu tw'ubwenge nk'utu ngutu. Mbibutse yuko ushaka ko tuvugana, mama kuri nimero yanjye 0786261897. Ni no muri WhatsApp murimo, mirimo neza cyane. Uramutse ubishaka rero, ushaka ko tuvugana cyangwa dupanga business, wahonyura kuri iyo nimero, ntaribi neza cyane. Bari bahise Charge. Yewe umva nitwa VJ Teacher, nabibutsa gukora subscribe. Subscribe ni ingenzi cyane. Sawa sawa, bye bye.